Utubazo twa danger, ukumva? Uhora agasubiza, ukumva? Tukivanga ngenda ahita mugurira akantu. Abagabo turayarya. Abagabo 10, ukumva, bubatse etaje 10 mu mezi 10. Ubwo abagabo 5 bazubaka izo etaje mu mezi angahe? Banze ko musubize, ariko nawe urinjije koko. Etaje mu mezi 20 sha. Reka reka, wowe nzu. Mu mezi 30. Yesu we! Si byose. None se abo bagabo 5 bazubaka izo etaje zubatswe? Zubatse kandi ubuze bazubaka etaje 10. Ga nawe tubaze. Njye reka mbibarize. Ga tubaze, njye tubaze. Fora ndinde. Ndabyibushye. Mfite umutwe munini. Nishyirishaho dread. Ndemewe mu Rwanda. Ndi n'umuhanzi mpuzamahanga. Fora ndinde. Yego ko uwo ni Juno Kizigenza. Reka reka. Ndimbati. Reka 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 reka, Ndimbati yahanze he? Ndimbati yahanze he? Umva undi. Kanyombya. Kanyonze. Gawe tubwire. Reka bakubite igisubizo cya mbere. Bruce Melody. Yesu we! Yagiye muri Amerika, muri za USA, muri za N'icyamamare. China, ni n'icyamamare. Nanjye mureke Ga mbabaze. tubaze nawe. Nanjye reka mbabaze. Imodoka ivuye hano ijya i Kigali igenda iminota 90. Mu kugaruka ihagenza isaha 1 n'igice. Ngaho yagenze igihe kinini ni hehe? Si ubyumva se? Ubyumva se? Isaha n'igice, njye ni isaha n'igice. Ni isaha n'igice. Isaha. Ariko unarebye iyo minota 90 turayifata tuyiteranye n'iyo minsi minota mirongo 120. 120. 120. Amasaha 120. Nibyo, ntutuburane, umva, ntutuburane. Umva, njyewe ugiye kutugura. Yewe, ntabwo nabagura. Gajya subiza. Gisubize, oya. Isaha igira Gisubize. iminota ingahe sha? Igira iminota ingahe? Isaha. Isaha mumbwire. 360. 360. Muzi yuko ngo mwige ngo muri segonderi, wowe isaha ntabwo muzi ko igira iminota 60? Iki ni cyase. Igice ntabwo ari iminota 30. Ga tubwira igisubizo. None se Igisubizo. isaha 1 n'igice si iminota 90? Nese ubwo muba bitangana? Wowe ujya kutugurira.